Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki ya 7 z'ukwezi kwa 8 umwaka wa 2023 batwinjije muri studio za radio umwe tugiye kuganira ku mutekano mu karere k'ibiyaga bigari turi buze no gusimbuka tuzamuke mu majyaruguru ashyira uburengerazuba aho turimo turavuga ku kibazo cya Nigeri aho abafaransa bashatse kunyura muri CEDEAO bari batanze iminsi 7 no kuvuga uyu munsi nibwo byagombye kuba iyo iminsi bashaka igeze ku kibazo cya Nigeri aho hari habayeho revolution yo guhindura cyangwa guhirika ubutegetsi ariko bigaragara ko abafaransa aribo batatse cyane aho kugira ngo abantu muri Niger aribo barira abafaransa aribo bwana ko rwose bavugije induru ibi nabyo tuzuze kugaruka tubireba ese ni ukubera iki niki kihishe inyuma tugaruke hano mu burasirazuba bwa Congo burasirazuba bwa Congo intambara zikomejemo RDF M23 bakomejemo intambara bakomejemo no bwicanyi aho umunsi wejo ahantu bita muri groupe Mayatongo ahantu bita Maranga batwitse inzu bakica n'abaturage bagira muri 20 nabangahe harimo abana harimo abadamu ndetse hakabamo n'abagabo bakaba barabanjije gutwika inzu zabo nyuma bakanabica ibi nabyo bikomeje kugenda bigaragaza ko RDF 23 bakomeje za gahunda zabo zo kugenda zica abaturage muri turi atore twa Rucuru cyangwa se za Masisi zintambara tukasubira kugenda tuzirebaho noneho ibintu byahinduye isura aho twabonye igihugu cya Kenya eta major ya Kenya igisirikare ministre w'ingabo wa Kenya aho basinye amasezerano n'igihugu cya Congo FARDC mu bijyanye no gukorana hamwe mu bya gisirikare ibishaka kwerekana ko muri gahunda yo kwirukana ingabo za yase ariko abanyakenya batiteguye gutaha ubwo bo basinye amasezerano ko bazasigara bakorana cyangwa bafatanyije na FARDC ibikaba bishatse kwerekana ko mwino minsi iri imbere ubwo FARDC igiye gutangira offensive muri gahunda yo kwirukana cyangwa gukubita Burundi gutsinsura Burundi umutwe wa RDF 23 Kenya izaba iri inyuma ya FARDC itari muri umbrella ya EAC ibi nabyo bizahindura byinshi cyane kuko twakomeje kugenda tubireba turi buze kureba uburyo ingabo za Congo zikomeje kugenda ziteguye no ntambara muri gahunda kabare baje kumenya umugambi mubisha aho RDF yari yarakoresheje imyenda ya FARDC kuva ku ngofero ndetse no kugeza ku myenda yindi inkano za gisirikare ariko tukaba twabonye ko FARDC muri gahunda yo kugira ngo izatangize offensive izaza mu mwambaro mushyashya nkeka ko abarayaga ba Kigali bizafata umwanya kugira ngo bajye kuzidodesha ko murabizi ko mu buryo bwo gukora infiltration bakunze gukoresha imyenda ya FARDC bari banasanganywe none bakaba bakora n'ibikorwa bimwe na bimwe bikitirirwa FARDC ariko mu by'ukuri ari RDF bayihinduye FARDC ikaba ari muri gahunda y'uko turimo kubona ko igisirikare cya Congo mu kukivugurura umuntu bita Bemba yazanye ibintu bishyashya cyane nyuma yo gukora recensement cyangwa amabarura ku basirikare bagize igisirikare cya FARDC bigaragara ko bahinduriwe n'impuzankano imyenda mishyashya igiye gukoreshwa akaba baratangira ikinshasa ariko no ku rugamba mu mirongo y'urugamba bagiye kubahindurira bigaragara ko mu myiteguro y'intambara hazaba harimo ibintu bishyashya kandi bizagura abagabo ba Kigali kwivanga cyangwa kwifofira mu mirongo y'urugamba ya FARDC bigize abo muri FARDC iki ni ikibazo abantu bakomeje kugenda bareba bati Congo kwirimo kwitegura ku buryo buteye ubwoba twabuze tubona Bemba aho yagiye gusura abakomando bari Kisangani mu myiteguro ya nyuma aho barimo kwitegura kuza ku rugamba turimo turayibona cyane twabonye abandi mu kigo cya Kitona aho hari 5600 by'abakomando nabo special barimo kubona amahugurwa bahabwa n'ingabo zavuye muri Israheli aho barimo kubigisha ku bijyanye no gukoresha imbunda zidasanzwe za Israheli cyangwa amadrone yabo n'ibiki mu gutegura ya ntambara karundura igiye kuza kubera hariya mu karere k'imirwano muri Nord Kivu
Ibi byose tukaba turimo tubireba twibaza tuti se bari abagabo ba Kigali bariteguye intambara igiye kuza, ese bimeze gute? Ese monde DF ntabwo wabona ibyo tubona? Turimo turibaza tuti Congo ibi ntirimo kugenda itwereka, aho twaje kubona ko bafite batumije rwose imodoka nyinshi z'urugamba zo muri aso, aho mwabonye majipe brand agera ku 2400 batumije indege nta wabara, tukabona ibintu birimo ama char de combat aho umuntu bita Bemba rwose yakoze shopping ihagarara. Mu by'ukuri nkaba nibaza nti se bari abagabo ba Kigali bari tayari ku rugamba, bashobora kuba rugiye kuba hariya muri Masisi muri za Rutshuru, nkeka ko mu gihe gito cyane offensive izaba itangiye. Icyo twabonaga ni uko umuntu bita Felix yari arimo asoza je dora francophonie, ariko nyuma y'ibyo byose nkaba nkeka nicyo kintu cyanakomeje kugenda gituma fansifu bayiretarida cyangwa bayitinzamo, kubera iyi gahunda yarafashwe mbere y'igihe kandi no kuba barayigize kubera yabaye platform nziza yo kongera gushyira igihugu cya Congo kuri ku ruhando mpuzamahanga. Ibi byose nkeka ko Kigali itanabishakaga, cyane cyane ko abo muri opozisiyo aho mwabonye ko bakatumbi bakoze compro bakicisha uriya mudepite Okende, ariko biya muri gahunda yo kugira ngo ikinsha saha gucuka umuriro, noneho ibintu bya francophone biburizwemo berekane ko nta mutekano uri ikinshasa, ariko ibi byose inzego z'umutekano ikinsha zikaba zarashoboye kubifataho rwose ingingo zikomeye, ku buryo umutekano wagenze neza muri iki gihe cya kino mikino ya francophone. Nta incident yabaye ntaki, ko twavuze tubona Perezida Félix Tshisekedi Tshilombo barimo gusoza iriya mikino. Ibi byose akaba ari ikintu cyabaye success, hakaba nkeka ko agiye gukurikira noneho kugaruka mu burasirazuba, aho bagiye kurebana na RDF 2023 mu ntambara karundura igomba kuba. Bikaba bigaragara ko imayinite atandukanye akomeje kuza hariya mu karere k'imirwano kuri Goma ye hose, turimo turabireba muri RDF naho imyitego tuba tuyireba, nubwo tuzi ko ari muri ya gahunda yo kubwiyahuzi bashaka gukora. Iyi ntambara ikaba ari intambara dukeka ko itari ngombwa, kubera yuko dufite ikibazo gikomeye cyane cyo kuba tudafite abajenerali b'abagabo cyangwa abakoloneli b'abagabo cyangwa kapiteni n'amajoro b'abagabo. Ahandi mu bindi bihugu turabibona muri za Mali babona ibintu bigiye kuzamba baba babihindura, ariko iwacu dufite abantu naza kwita ngo ni abakawadi, amasinia officers y'abakawadi, aho umuntu umwe agiye kubashura mu ntambara kandi nabo ubwabo babona yuko bazayitsindwa, barangije kuyitsindwa ku buryo bumaze gutsindwa intambara mu buryo buri bwa diplomasi biba birangiye. Mwarabonye ko abasirikare barenga 13 bo muri RDF bari muri raporo ya UN ko bagomba kuzagezwa mu nkiko, abo bose akaba ari abajenerali uriya muryango wa ONU washyize mu maraporo ko aribo ba nyirabayazana ziriya ntambara zishe abantu bari hagati ya 1618 muri Congo. Nubwo twabonye umuryango w'i Burayi ushyiramo kapiteni gusa mu bara 13, ariko biriya turabizi icyo bishatse kuvuga mu buryo bwa diplomasi, nimba raporo yarembo kuba nawe arimo ni ukuvuga ngo uriya mu kapiteni ari hariya afite amategeko yubahiriza ava kwa ba koloneli na ba jenerali, bikwereka ku cyangombwa cyo kuriya raporo yemerwa kuba yaremewe, bakemera ko RDF iri hariya. Ibyo byonyine birahagije kwereka ko mu buryo bwa diplomasi byaravuzwe, kuko ukubise imbwa aba ashaka shebuja, uwo bavuga turabizi ntabwo ari uriya mu kapiteni, abo bareba niba ari abajenerali wongeyemo na Kagame, aho ntabwo bazabihungira. Izi ntambara ukabona ko mu by'ukuri twanabonye ko umuntu bita uriya mudamu ugahita uhagarariye MONUSCO yabwiye abakongomani ati mwihangane rwose mwarabaye bihagije, ariko ikibazo cyanyu giye kubonerwa umuti. Nawe yaba amaze kubona ko ingabo za FARDC zimaze kugera ku gipimo gihagije cyo kuba zagarura umutekano, ariyo ya ntambara ya nyuma offensive turimo gutekereza kandi izarangira byanze bikunze irangirijwe aho yaturutse. Ibi byo nta utabibona keretse ubirengagiza. Hagati aho ngaho ariko abana ba Rwanda bakaba bakomeje nyine koherezwa mu karere k'imirwano, aho bakomeje kuba bagira intambara za hato na hato n'aba local defense cyangwa abo twita bawazalendo. Iyi ni intambara turimo tureba Congo irimo kwitegura kandi mu buryo bukomeye cyane, nubwo tubona bamwe mu basirikare ba RDF bari baracecetse cyane nta byinshi babivugaho, ariko nubwo baburimo kubera ko ino ntambara izaba ikomeye cyane. Turimo turavuga intambara izaba igizwe n'ibikoresho, iri mbunda zikomeye cyane, irimo abasirikare bamaze imyaka igera kuri ibiri bifata imyiteguro ikomeye cyane, aho twabonye abavuye muri Israel 2020
tukabona bavuye muri za Brazil na Cambodge barenga ibihumbi 30, tukaba turimo kubona abandi barimo gutegurirwa mu bigo bigira kuri bitanu byo muri Congo, aho twashyiragamo na biriya bitandatu birimo gutinirwa n'Abayisraheli. Hari n'abandi bari mu bindi bigo bigiye bitandukanye n'ikisangane mwabonye bari abaparakomando barimo kwigishwa, barimo gufata training za nyuma zo kugira ngo bajye mu ntambara. Ibyo tukaba turimo tubireba, ariko mu by'ukuri intambara nkaba mvuga ngo izasiga ibikomere kandi izasiga ibibazo ku gihugu cy'u Rwanda. Nkaba nkunda kuvuga ngo twagize ibyago, tugira abaperezida, tugira umuperezida akagira abajenerali b'abanyabwoba b'abakabadi, tukagira abakoloneli n'abamajoro, nabo ubona ko rwose uretse kuba barahisemo kuba abaofisiye b'umuntu aho kuba abaofisiye b'igihugu ngo barinde igihugu bakinde n'izo ntambara tuba tuvuga. Ibi byose nkaba mvuga ko aba bose bari inyuma, igihe kizagera bakagira ibyo babazwa. Turimo tubareba iyi ntambara uburyo izaba ihagaze. Wareba agako kacu ukuntu kangana, wareba izo drone zo mu rwego rwo hejuru, wareba izo ndege za Sukhoi ndetse n'andi madege y'intambara yaguzwe mu Bushinwa nayo kuri ari mu kigero cya Sukhoi 35. Wareba ibitwaro byose Kongo irimo kugenda yigwizaho, ugasanga u Rwanda ruzaba n'ikibazo gikomeye cyane, aho twabonye ko Kongo irimo kugura amalansi roketi ashobora kurasa mu birometero 300, mu gihe tubizi yuko kuva kuri Goma ujya i Kigali amvol duazo ari ibirometero bike cyane. Irimo kwereka ko Kongo irimo kwitegura intambara ikomeye, kandi tubona ko Kagame na kariya gatsiko bagiye gushyira igihugu cy'u Rwanda mu majye, mu bibazo kandi bizasiga ibikomere by'igihe kirekire. Aho ngumya kuvuga ngo Banyarwanda mwakagombye guhaguruka mukamagana ibi bintu, abasirikare b'abanyabwo batwara babonye, ariko mwebwe bakadogo, mwebwe abasirikare batoya, mwakagombye kumenya icyo gukora cyangwa icyo kuzakora igihe urugamba ruzaba rutangiye. Turabizi neza ko 65% by'abasirikare ba RDF bava mu bwoko bw'abahutu, ntabwo bajya barenga Sergent. Ni mwebwe muba mwikoreye za mota, mwikoreye amasasu, mwikoreye izo mfungure, muyobowe mu mayinite yanyu, muyobowe n'abana b'abatutsi b'abasuriye tunaba leta na bakapiteni n'abamajoro, ariko abajya ku mirongo y'imbere y'urugamba murizi, muzamenye icyo gukora igihe urugamba ruzaba rutangiye. Nabo bana bandi b'abatutsi riga ntabwo aribo bose, ntabwo ari abatutsi bose, n'abatutsi nabo batari intoranye, batari ba bandi, nabo bari mu gatebo kamwe nabo bahutu bakomorede bagenzi babo. Turabizi neza ko amaze imyaka 5 yose asohoka bari abana b'intoranye gusa, nibo musanga mu mayinite babayoboye, babatsembwa mu bihumbi 100 muhembwe 38, mukajya gupfira ubusa mu ntambara zitanabareba. Aho ngaho mwavuga ngo Banyarwanda basirikare mwebwe bo muri hasi y'abajida, muzamenye icyo gukora igihe izo ntambara zizaba zitangiye. Nubwo mugumye mukagenda, ariko ntabwo bivuga ko utagira icyo ukora, ari impamvu tumwe tugaya za Burkina Faso twabonye kapiteni akora revolution. Tubona ahandi hose abasirikare bakora amarevolusiyo, ariko mu Rwanda bo ngo bahisemo kumvira umuntu bita w'umwiyahuzi bita Kagame. Ariko izi ntambara mugiye kwinjiramo, nkaba mbabwira ngo muzabigwari kandi igihe kizagera, ntabwo ari kera. Ibyo tukayabwiye ngo mwagize icyo mukora, ariko abagabo ubona ko bahisemo kuba abanyabwoba ngo batazapfa, ariko ushobora kutapfa wishwe na Kagame, ukazishwa na Sikoyi ya Felix Tshisekedi yazayoherereje i Kigali, kandi uzapfa nk'ikigwari kubera ko igihugu cyagiye mu ntambara kijya mu bwiyahuzi ubireba, kandi uri mu nshingano zo kuba wahagarika icyo kintu. Aho ngaho mwavuga ngo Abanyarwanda rwose dufite ikibazo gikomeye cyane, kandi tugumya gutekerezaho. Turakomeza noneho tureka tuzamuke tujye muri Niger, aho Abafaransa banyuriye muri wa muryango wa CEDEAO ngo bahaye ultimatum umuntu uriya musirikare jenerali wafashe ubutegetsi muri Nigeri, ariko ntabwo yafashe ubutegetsi ahubwo yakoze revolusiyo, kubera ko kiriya gihugu cyagiye gukoreshwa nk'indiri cyangwa aho Abafaransa bazatera Burkina Faso na Mali baturutse. Uriya mu perezida uwo bita Bazoum akaba ari igikoresho cy'Abafaransa, ariko mu by'ukuri ariyo mpamvu mwe Abanyafaransa arimo kuvuza induru nk'aho ari bo bakoze revolusiyo muri Nigeri. Umuntu bita Macron atumizaho inama ya gisirikare, ukibaza ko atari igihugu cyabo. Macron yatumije inama ya gisirikare gute y'Abafaransa mu gihe muri Nigeria habaye kudeta? Bikwereka ko mu by'ukuri baba imperialiste, aribo Ibrahim
Traore, kapiteni uri akoze revolution muri Burkina Faso, yavuze ati bo tugomba kubarwanya kandi tukazanabatsinda. Mu by'ukuri tukaba dutegereje kureba niba koko igihugu cya Nigeria kizakorerwamo n'Abafaransa kugira ngo batere muri Nigeria, cyane cyane ko twabonye ko igihugu cya Mali n'igihugu cya Guinea Conakry ndetse na Burkina Faso byavuze ko Abafaransa n'abapartenere babo nibibeshya bagatera igihugu cya Nigeria nabo bazinjira mu ntambara yo kurwanya Umufaransa mu karere. Ibi byose kandi tukaba tubireba cyane cyane ko hari ibihugu bitatu biri mu manegeka, akaba ari igihugu cya Cote d'Ivoire, igihugu cya Benin ndetse n'igihugu cya Senegal. Macky Sall rwose akaba yakomeje kuvuga ngo we n'umuntu bita Ouattara ngo rwose bagomba gutera Niger, ariko ibi ngibi nkaba mvuga ngo bibeshye babikore, buriya butegetsi bwabo nabwo buri mu manegeka isaha iyo ari yo yose. Ibihugu uko ari bitatu hashobora kubamo revolisiyo, kandi kuko bimwe bigaragaza ko abagabo bahisemo kuba abakozi ba batsi ibihugu ba imperialist. Ariko ibi byose akaba ariyo mpamvu nakomeje kubabwira ngo twebwe turi kuri side y'abashaka revolution, turi kuri side y'abashaka ibintu bihinduka muri Afrika. Ntabwo dukeneye ba marionette, ntabwo dukeneye abantu bakorera ba matsi bihugu barara mu gitanda kimwe n'aba matsi bihugu. Iyo tuvuga abo bose, tuba tuvuga ba Macky Sall bariya muri Senegal, tuba tuvuga ba Ouattara muri Cote d'Ivoire, tuba tuvuga ba Sassou Nguesso muri Congo Brazzaville, tuba tuvuga ba Kagame i Kigali, tuba tuvuga abo bose namwe muzi kandi tuziranyeho, b'abakozi baba mpatsihugu bakoreshwa mu gusahura umutungo wa Afurika kugira ngo Abanyafurika barusheho gutera imbere, ariko bakaba baza mu ishusho nk'aho bakorera Abanyafurika. Ibi byose ariko bikaba birimo bigaragara ko n'impinduka igomba kuzaba uko bizagenda kose. Iyi ntambara bashaka kuzana muri Afurika nkeka yuko nta mufaransa uzabyungukiramo. Abafaransa bashatse bakwitonda kubera yuko ishobora kuba bagiye kurwana intambara yabo ya nyuma. Ntabwo nkeka ko bazongera kubaho Libya ya kabiri, barabikoze muri ya myaka bavanaho Kadafi, mese basize biragaragara. Abanyafurika bose baraceceka, umuntu bita Kagame akigikira ko bihishwe umuntu bita Kadafi, ariko nkaba nkeka ko ari muri ya mibare yiwe yo guhitamo uruhande ahagararamo ajya agira ugutekereza guto cyane kugufi cyane. Aho ngaho nkavuga ngo aba bahungu batari ba bandi mu RDF rwose bo, buriya nta ba general tugira, nta bakoloneli tugira, nta n'aba major n'aba kapiteni tugira. Dufite just before bagane bya Paul Kagame nk'uko nawe yabiti before bagane nuko asanzwe abazi, dore kwije kuvuga ngo nta no wamukurira kudeta nuko nyina arabazi bose kora before bagane. Ariko kandi hari abasirikare bakomeye mwabonye nk'umuvugizi porte parole w'igisirikare cya Guinea Conakry, mwabonye urya mwana w'umudamu, mwana w'umukobwa unavuga ukabona ko ari koloneli koko, hari igifo bagane kuvuga uti uyu mwana w'umukobwa yagiye ku ikosi avuga nk'umusirikare, nawe kudeta yayikora, revolution nawe yayikora ukayibona ko ari umusirikare. Ariko abiwacu bo bahita bakubwira ngo excellency ngo iyo atahaba rwose ngo byari birangiye, nk'uko bakabareba bajya bayivuga. Ariko kabareba akaba akomeje kuza agaragaza ibintu turimo kugenda tubona ko akomeje gukomangwa n'amaraso ya bamwe mu bahoze muri FPR, aho wabonye ko yavuze ngo umuntu bita ngo Rwigema ngo yagize gutya ngo ariga gatuza ngo agenda wenyine, ngo naho ngo babonye inyenyezi ngo bagize gutya ngo babaturije ibitwaro bikomeye ngo bariga gatuza baragenda. Ariko mu by'ukuri abakurikiranye byagiye biba muri iriya minsi, hari abavuga ko Kagame na Bakabare bariya aribo bagize uruhare mu mpfu za Rwigema cyangwa abonye inyenyezi na Bayingana, bo barabivuga cyane. Ahubwo ikintu cyaje gutangaza abantu ni ukubona ntawe ubimubajije yaje kwigarukamo rwose akavuga ibintu kandi bigaragaza ko harimo no kwishinja. Ibi byose akaba ari byo twari tuvuga ngo ikibazo ni igihe naho amateka azagira icyo azababaza, kandi nta muntu ujyana umwenda byose bazabivuga. Bakaba ari ikintu dukomeje kwirira tugireba tukavuga tuti ariko se nk'abanyarwanda ni iki twazakora? Dufite abajenerali bari aho ngaho, dufite abakoloneli bari aho ngaho bagiye kwinjizwa mu ntambara za Congo kandi batazatsinda. Ibi byo rwose turimo turabibona ko intambara barangije kuyitsindwa kera, kuko buri ushinzwe intambara ya diplomasi ku rugamba ho ntiwambwira ngo uzabishobora, kubera yuko ibibazo byanyeje gukemuka turimo turabireba. Gusa ikibabaje ni abanyarwanda bazabona izo ntambara zibaguyeho zibazabona zinabahitana zibateza ibibazo bitari ngombwa, cyane cyane ko abagabo ba Kigali bo tuzi abo bakorera Kagame ari muri ya gahunda ya balikanizasiyo y'igihugu cya Congo
yashaka kuba na ba makuru na mbere aho mugatunga muzi ko bigize ku biganiro n'umuntu bita uri abanjije perezida wabanjirije Macron ari we wanatangije ikintu cyo kuvuga ko Kongo igomba gucikamo ibice wari we Sarkozy murabyibuka ijambo yigeze kuvuga ibyo ariko tukaba tuvuga ngo Kagame muri bya bikorwa by'iwe by'umwijima akaba ubona ko igihugu cya Kongo kirimo kimuvugutira umuti icyo bashobora akaba ari Abanyarwanda bagiye kwinjizwa mu izi ntambara kandi zizagira ingaruka z'igihe kirekire ariko izo ntambara turimo turazibona ntabwo ari kera iminsi irimo iregereza kandi nkeka ko bari abagabo ba Kigali batari tayari impamvu irahari irigaragaza twagize umugani wo tubwira ngo njyewe naciye umurongo utukura nta muntu w'urenga umuntu bita Faci yakoze yatunze mu maso umuntu bita Kagame ati intambara ugiye gukora ni ukwiyahura kandi uzayitsindirwamo ibi turimo turabibona biza tureba tugaceceka izi ntambara twazivuzeho twabasabye kutazijyamo ariko nk'uko mbivuga ba basirikare ba Kigali n'abafandi Kenyege ni senior officers Kenyege b'abakawadi bashobora kwemera amabwiriza ya Kagame kandi abashora mu rupfu ikibabaje ntabwo ari bo ababaje abana ba Rwanda abaje abaturage bagiye kuzinyuzwa mu izi ntambara kuko ntazajya umuntu wifuza intambara z'ibihugu ku gihugu ku gihugu kuko nta sentiment zizamo nta politiki zizabiramo aba nibazaga ngo iyi myaka 20 ingahe mumaze iminsi muteza intambara muri Congo mujya mutekereza nizambuka umupaka zikaza mu Rwanda bari abantu bose bazi babariyemo bambutse byazagenda gute ibi ni byo tuba tubwira abanyarwanda ugasanga batabitekerezaho nk'uko Mpyisi yabivuze tubu ngubu intambara ne ziba tuzahungira abaturage bazahungira i Burundi na kudeta mwaje kubakoreka ikarato abaturage bazahungira muri Tanzania na Kikwete mwavuze ko muzahitinga bazahungira muri Uganda se aho bahanduye imvunja bazaza muri Kongo se ari intambara izaba iturutse ikwereka ko abanyarwanda mu by'ukuri bari muri gereza ishobora nk'uko twavuga ngo nko guhira mu nzu ibyo tukaba tubibona ko ari ibintu bikomeye cyane ariko tumye tugaye hose bari mu nzego zifata ibyemezo ko ari ikibazo cy'igihe uko bizagenda kose Kagame na FPR tuzababaza ibyo byose bajyanyemo abanyarwanda ariko abanyarwanda n'abanyarwandakazi mugiye mbabwire ngo muzamenye icyo gukora basirikare bo mu mapeti yo hasi muzamenye icyo gukora izo ntambara bajyanyemo kuki mutamenye ubwenge igihe cy'urugamba nyirizina cyagira mugashyira imbunda hasi kuko uwo murwanirira ntabwo muri kumwe Kagame ni umukozi wa ba Mpatsibihugu umukozi wa ba Macron muribona intambara bajyana mu muri za Cabo Delgado ni ku nyungu z'Abafaransa muramubona intambara ajyamo muri za Central Africa ni mu nyungu z'Abafaransa ntabwo ari mu nyungu z'Abanyarwanda kubera yuko Abanyarwanda bo ubukene n'ibibazo birabugarije ibi byose twabyo tugaho tukavuga ngo twagombye kubanza kumenya yuko igihugu cyiza mbere y'umuntu Kagame yigize nk'aho ari we gihugu abantu bagomba kuzamupfira ndetse ni muri ya migambi yiwe y'ubwiyahuzi abantu bagomba kuzemera bakamupfira ariko ibi ngibi babwire ngo mwe mwese muri mu myanya ifata ibyemezo igihe kizagira kandi muzabibazwa Banyarwanda rero nk'uko buri munsi nawe mbabwira nti tuzajya duhura tuganire ku bibazo bike bike mu gihe gitoya hagati mu minota 20-30 igihe cyose hari amakuru dushobora kubasangiza tuzajya duhura nk'ibisanzwe rero mwari muri kumwe nanjye François Mutuyimungu wabagezwaho iki kiganiro ku buyobozi bwa radiyo y'ubumwe mwongere nshimire abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma ndetse mbwire abanyarwanda ngo ibi bihe turimo ni ibihe bikomeye kandi buri wese atekereza icyo gukora mu gihe intambara Kagame ashaka kwinjiramo twaba tuyinjiyemo ntuzapfire ubusa ntuzapfire umuntu utazibuka kuntu abaho mw'abasirikare mwe batoya mwe ntacyo mupfa n'abakongomani mwe kurwanirira umuntu uzafata indege n'abana be bacyomoro n'abanje n'abuzukuruza agacaho akagenda igihe ruzaba bikomeye ariko mwebwe igi ntago muzabona ubuhungiro ibyo tuba tuvuga aba bose ngo izo ntambara bazinjiremo bazi neza ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza haba kuri side y'u Rwanda cyangwa side ya Congo ndetse no kuri side ya komite internationale abo bose hari ibyo bazabazwa murakoze rero ibiganiro bya radumwe na Kadashira.